Nsigaye baransuzugura. Njyewe ziranga zose bambaye, njyewe nashatse nasoza undi mugore, njyewe ngaguta, njyewe hano ufite ngagenda. Njyewe simfite inga n'ibitoki, reka nkame biriya bitoki, nta nubwo uzanywa no ku mutobe. Ntusitera nkuzita. Nijoro ndi wanyimye. Sawa, nta kibazo, nanjye buno tugiye uja nja ndaguha ration ari uko manje wamba umwigize. Wewe nanjye nzakura, utazagira ngo nje nimba umusaza nzaba umugome. Nako sha, mwiriwe? Rata papa, ni karibu. Ko ndi kumva hano mwashakuje, byabaye ute? Twashakuje nijoro ya bya bitoki nabiciye, maze kubica ndabitara, kandi nazanga nagiye no kuzizigirira. Amakuru yawe? Ngo ntanga ngo ni meza, ngo kuri we niho. Amahoro. Byabura se kuba meza? Icara. Izi nizo ntebe musigaye muragira hano iwanyu sha? Nakuze nicaraga kuzi wagira uko ngo wewe. Ako sha, kanicare kwa kano kuko katarambuye. Icara muse, icara kuri ako karakuvuna nubwo bikureba. Oh! Rubaga impande kugashutse. Iragashutse akubwiye mushobore mupfe mudusigire ziriya nka mutuba. Zana ka gacuma sha data we, anywe, reka ngusegure. Segura sha. Usegure, zana ka gacuma. Ko ndi kumva rubaga impande imeze nabi sha. Ko kangufate usha mwana wa. Byanabyaye neza sha. Wabyaye neza. Aho ubundi niko bimeze. Ako harimo ibyo kimwa. Ni ibyo kimwa. Mbega! Harimo ibyo kimwa. Ubwo rero sawa shahu, tureke gutinza. Buri kinzanye. Uri kureba hariya hepfo kwadagije. Hajya kwandagije na nawe ujya nani ujyana. Foroza da foroza. Na bari ngo mu nkiko ngo. Da foroza na Abumvise. Da foroza ndagije. Uri kureba kijya gihe igihe batanu. Tari iki kibazo naje kukigenzura. Ariko rero nanjye papa burya narabyumvishe, narumvishe ngo byarabaye. Uzi ngo iki kibazo cyatewe n'iki? Ise yari ngunzu. Ntabwo yari azi kugira abandi inama. Ubwo rero njye cyanzanye ni ukukugira inama shahu. Ariko cyane cyane abagore nibatumvaga nibatuhaga neza. Ahubwo nari ndi kubwira, nje ndabwira umukazana wanjye iki inama. Ngo po abo. Naho weho twaba abagabo abagabo turi bene nyina b'Imana sha. Ngo pe. Nguhaye inka sha. Ya karindwi. Ndayiguhaye, ndayiguhaye mwa. Shahu, nawe ndagukundaga mwana wanjye. Papa, nanjye ndagukunda. Ariko finance barangana sha. Aye! Ntegura. Afate ku cumu. Saza ni ugusahura. Afate ku cumu we. Imfura se barangana? Ndahakanye, ntabwo tungana, njye ndahirimaga guca. Oya pe, ntabwo tungana. Umva cyaka ijisho. Wanjishiwe nawe nukura ntabwo uzaba guca. Ahubwo nagira ngo ndahirire sha. Reba rino cumu. Ariko sha, si unkundaga? Ndagukundaga. Ndinde? Uri data. Nitwa nde? Uri papa. Nguhaye indi nka sha. Amen. Nguhaye indi. Ariko shahu rero, buri cyari cyanzanye. Harimo ibyo kimwe biri kugumya kuryoha. Biri kuryoha. Biri kugumya kuryoha. Rero cyari cyanzanye shahu, nagira ngo ufate kuri iri cuma. Urifateho, rirebe, Narifashe. ryitegereze neza. Narifashe, rino ni rya rindi wicishaga amafuku. Waribonye? Naribonye. Nagiraga ngo umbwire ati amagambo ugiye kuvuga uyasubiremo. Ndayasubiramo, ndagukundaga. Murankundaga? Cyane. Ndongera nguhinga. Bo njyewe byashaje musirimu patanaroge. Njyewe byashaje musirimu patanaroge. Ndahiriye data yuko. Ndahiriye data yuko. Ninsanga ashinze icumu mu muryango gw'iwanjye. Ninsanga yashinze icumu mu muryango gw'iwanje. Ko ntazarirengaho. Ko ndazarirengaho. Nindirengaho. Nindirengaho. Ariko shari banjye impande iri kunjya. Iyo rubaga impande nawe uyige. Iryo kiri gufata. Nababyiye. Nenda gupfa. Mbo hajya ngo twe tugeze. Ninsanga rishinze mu muryango. Ngo shani cyo ngukundiraga nawe ntacyafite ubwenge batinjye ninjije. Ninsanga icumu rishinze ku muryango gw'iwanjye. Ninsanga icumu rishinze ku muryango Ko ntazarirengaho. Ko ndazarirengaho. Nindirengaho. Nindirengaho. Rizanyica. Rizanyica. Vugira amena muhungu Vugira wanjye. amena muhungu wanjye. Vugira amena. Vugira amena. Vuga amena wanjije. Vuga amena wanjijiwe. Amena. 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 Ntabwo twinywere mwa, ariko ndikumva hakiri ibyuki mwa. Kabisa. Bere kugumya kujya aho wanjijiwe. Mwiriwe kwa byashaje. Mwiriwe. Mukomere. Ni karibu, muzehe. Amakuru yawe. Amakuru yiriwe. Cyawe burya navuye hano nimugoroba. Wakwicara. Navuye hano nimugoroba. Wakwicara sha. Rero reba kano kantu ugiye gukora. Oh! Siko wicaye hasi? Ruhaga impande. None se amakuru yiwe? Si washobora kwicara? Noya, oya. Bura umuntu ufite indwara. Muni wakoraho, koraho. Koraho hano. Wakora. Sasa nawe. Rurukuza, ariko reka mbikubwire, rurukuza rugafata hano. Numva mbega ruraza rurafashe. Oh. None wemerewe neza? None se cya cyana cyanjye cyagiye? Sinzi iyo yagiye. Ntawe uzi iyo yagiye? Ni byiza. Bon, rero nagushaka kaza none nawe uri keza mwana. Ariko si ntawe wari ubizi. Ariko shaho iyo ndi kubona uri kunyira uri kuzunguza 12. Do. Reba, suzi igitoki cya nyiramabunyu. Kizaga gisororotse cyagera hepfo kikagira 12 mwanzi. Iyo nkurebye sha unyibutsaga agakecuru kanjye ka kera rwa rutare. Wowe. Wa nabwo wari umeze nkawe, ari agatonyora agateje karyoshe. Nawe ariko nawe mbonaga ari guca umeze. Ariko sinjye wakurambagirisha. Hari ubwo urwagwa rwanjye wari ukuza. Sinjyewe waje ndakurambagiza, ndagukunda, ndaguhitamo ubwira basco, dutanga inkwano zose turazitanga, ari njye wagukunze. Ariko rero sha ndagukundaga. None rero nshaka kwari kukugira inama kugira ngo ujye ndakwereka ukuntu uzaza uragirira icyana cyanjye ngo akaguru kamwe kagira ngo oh, kiramfasha. Akandi nako kagira ngo oh, uri kumva kisha cya cyana nacuze mbega cyakwigisha kuntu uzaza urifata, uzaza uragigira amaguru, uri kumva? Ingo nyinshi zishenwaga nuko ababyeyi basi batabagiraga inama. None niyo mpamvu rero nanjye nanitumye kugira ngo nanjye nze nafashe umwanzuro kugira nze nkubwire inama sha. Urakoze. None se mukazaza ntakuntu wambwira ukemera tukaje tukagenda kakwigishiriza mu buriri? Oya. Kandi sasa nawe wumva aho abakazana babona namwe mugiraga amatwi mabi. Uhoya ndikubwire, naje kukugira inama, ndikubwira nyine nyikubwire kuntu uzaza urafata akaguru kamwe ukagere guca n'akandi kaguru ukagere guca, uri kubikorera umukungu wanjye kugira aryoherwe kwa kundi. Ariko ntumubwira ngo uriya ngo uri keza, uzi ko usa n'imvura mu mahindusha, uriya akazuba ku musesa yo gitomate cyangwa mama kaburike yo mazi. Maze Imana iri kuja kukurema, sinzi ikintu yagushizeho, mbega yaraje Imana ikubwiza si urwango ko ngukoraho, ariko uri gutumya mvuga cyane na rubaga impande ikanje kurusa, ariko ako gasa. Ariko se ibyo uri kunzanaho ni ibiki? Hmm? Ibyo uri kunzanaho ni ibiki? Kugira inama. Byashaje, asanze uri kunkoraho gutyo ubuzima bwawe. Byashaje. Iranya nayo, uriya muhungu wanjye uriya naramwibyariye, uri kumva? Imfura na se barangana. Burangiye ngomba buriya ni njyewe wa mbere agakurikiraho. Byashaje, ubwo byashaje, agomba kunyuraho nanyuze. Urikumva? Agomba kubonjesha, agomba kubonjeho n'amanje nabonje twari uko bitanshobokeye ngo nkubonjeho mbere sha. Buriya si urukorera nacumu de, byitegereze do iri urukubona yashinzeho Imbere y'umuryango. Imbere y'umuryango. Bisobanuye, wambwira ngo bisobanuye ngo iki? Bisobanuye yuko byashaje rino cumu atarirengaho. Buriya namaze kumurahiza, arirenzeho ehe ryamurahirira umwanzuro komedi ryamwica, urukumva? Rero nawe ngo ndi kwanga, ni wanga, si uri kwanga, hari buriya ndi kukubwira nabi, buriya ntawampa pe, ukampa mwa ukampa wampa Nanetse inka zanjye nagukoye iwanyu zose bagiye kuzimpa umuhungu wanjye ndakakunkora. Wowe yicara utuze rero. Kumvika kikamfataho. Inka zanjye nagukoye Oya, yicara ngiye utuze. kuzigaruza. Icara utuze nyine. Irangi n'imbwa iranzu, iyi nzu murimo sinjya yubatse nayo ngiye kuyibaka gweho. Tunaho tuje iwanyu, urukumva ibyo kunsuzugura? Ntabwo ndi gusuzugura. Ngaho mbwira niba wemeye. Ndazijana. Ngo. Ngaho mbwira niba wemeye. Eh? Uremeye? Ndumva none twaje kuryama. Tuje gusasa. Eh? Tuje gusasa. Ngo genda ni ariko wajya byo gusasa biradutinza, gira vuba. Ngo uretse rero. Ha, papa nageze ngo nugwenya, kumbe yaje kumugira inama. Ha, mbe nicaye hano mu gati. Iyi nama kigoyera. Iyo nama ra. Same, mubyire mubyire mubyire, ntabwo yumvaga bansuzuguraga na nijoro banyimaga. Mubyire azongera nyime gutyo, ayo nama iragoye. Ariko nonosha ngo ni mama kaburike wongera unyime. Papa, mubyire nabyo bitaka, ejo nzabigukamira. Mbega sha yigeze ukuntu bamubwire nje, mbega papa, mbega yewe gama umusaza nzamugabira nanjye nzamu kwagira bamufanye aho. Mubyire ndani bakubwire ye, noneho azongere kunsuzugura. Mbega papa amugira inama njye buno mubyire. Oh, yeah. Papa, nagize ngo ni maburage. Mwana wanjye. Genza ute? Anteye akaguru, ankubisemo akaguru. Aha se ejo bundi ntabwo mwavuze ngo ndatsinzwe, ngo sinavuze ngo yankubise ingumi y'ijisho nita ko muransindisha. Mugira inama birangoye, bizamfata nk'imyaka 5. Ngaho 5 ni mike, sinakubwiye. Dore njye nari nafashe umwanzuro wo kuja nje ndamukubita ibuye nga gutyo. Mwana wa Nibyo mbere. Mwana wa, ndatashe. Taha. Inama. Icumu muze wagira byo ndikoreho ritanyica, ndikoreho ndikuzanire ritanyica, ryanyica. Oh, reka reka reka. Ryanyica. Saa iryo cumu warambwiye ngo jyangice. Oya, ushaka wagaruka cyane, garuka, ija mu Nje mu nzu. Ija mu wawe. Nanze nawe iwawe mutimure njyewe. Ndamugira inama, ntarongera. Ndarongera rino buye ntabwo narisiga. Mama Kaburi, Mama Kaburi, papa ndamaze kukugira inama. Ndikubyirane. Umva ngo nshaka iki? Papa ndamaze kukugira inama kandi njye sinzi ibintu nakozeho. Papa ndamaze urukunza na tona ari kunyima Mbese hanyuma ko amaze kungira inama, wowe ushaka iki? Ntuze ko akugira inama yo kunyima si kandi njye ibi mbega akugira inama none uranyimye. Sawa, nta kibazo, reka nsubireyo agaruke kukugira inama kubera ko mu rugo ukora ibintu bitabaga byiza kandi akamarira ndiraga n'Imana izayakubaza. Ariko se wajura bangasa? Kubera imyenda gwanaga mu rugo bakavuga ngo ndatsinzwe, akamarira ndiraga, akamarira uzagabazwa nimba nta n'umugabo uzabona nkanjye kanya kubwira papa. Kana papa yagarutse namubyire yongera azongera nyina ko ndari kubumva ra gucyo gucyo bakubwire kanje kuri rezo kanje ku gati ko hejuru mbyumve neza nzaca naho nja ndahengerereza aho bakubwire mubyire kubita ngaha handi gucyo ukuntu gucyo gucyo aho sha gucyo yamaye yuyu tsatsa amaseka hinda hari inama gusa yo kunsenyera n'inzu. Oya pe, kanje kwa mama nawe azabimfashemo ndayinda hari inama gusa wasanga papa wamwiciye mu nzu umugore uzitayince za guca na guca uyu yamwicira mu nzu. Kanje kwa mama mubaze nawe. None se muhungu wanjye, ko wanzindutse uyu munsi byagenze? Mbese byakomeye ariko sinzi ntabwo navuga ngo byanakomeye gutya. Papa arangije ukwezi kuzimu ari kugira Mama Kaburike inama, ariko Mama Kaburike buri joro aranyimaga pe. Kuno kudara kose ni ukunyima, mfite agahinda ubwo hano nanarira mfite agahinda guca gusuza ukuntu wambaga ibijumba ngajya. Ariko inama yo papa ari kumugira ayimugira gakinze ngumva papa ngo oh none Mama Kaburike ngo None se ko nazi ko ibyo bintu byarangiye bitangiye tena? Mbega nanjye ndi kuyoberwa pe mbega sinzi. Umva rero muhungu wanjye, njye nararusha ibyo bintu mbiruka kera twebwe tukiri abageni tukigera muri uyu muryango. Ubwo papa wawe kuba usanze rero acumishinze mu muryango wawe nibyo bita gukazana urwo hariya ari kuryamana n'umugore wawe. Gucya gucya ngo pe mbega bari kuryamana nibyo uri kuvuga ngo ubwo nibyo bibereye. Asubuye mangaribi asubuye mangaribi yirira umwana n'umugore wawe kukurima rero ashobora kuba yanasanzeho nta n'ubugabo bukurimo nka papa. Yego nibyo ngibyo. None manda kora iki pe ko mfuye mbagaze? Ahubwo ko ndi umupfuge. Fata icumu nawe genda ushinge mu muryango guno gwawe. Wawe naza nawe murahize yandahiro yakurahije ugatangira kurishinga iwawe. None se nanjye nzahita ngira ukuntu murahiza numara kumureza nazongera ukazana umugore wawe. None nanjye ubwo ngiye gukazanura rero mama. None guseka twakazanuwe na ba se wazo. Gucyo ubwo sogokuru nawe yarageze. Ubwo yarageze ubwo twe rero twari twarabyibagari mu myaka ya kera. Guseka biteye agahinda. Biteye agahinda. Rero twarabyakiye ariko muri iki gihe nawe bifate umurahize numara kumurahiza ntabwo bizasubira. Ndamurahiza kanje gutira icumu kanje gutira kijinga icumu nabonye afite icumu. Ubugire bwangu siko ajye kureguka hano twamupanga imipango. Tugiye kumupangira indama. Ako kanyuma gira bwangu banguke tuze tumutegerereze mu rugo. Mwaramutse papa. Mwaramutse. Mwaramutse. Makuru. Papa rero ni wowe wambwiye cyagihe uje kugira umugore wanjye inama. Ndari kukumvira. Buno ariko buno tu ari kunyumvira tu. None se njyewe napfuye mpagaze? Narakubyenze kumugira inama izapfa None imyaka rero 5. papa, njyewe rero Waje kunshimira. Njyewe ukuntu bimeze pe. Ngurira kandi ahubwo. Kugira ngo mama nanjye aje arangira inama. Ngo ngweke? Kundu. Ngo ngweke? Mama aje arangira inama. Sinye ko ndakugiraga inama sha. Iyi nanjye ariko undahirire. Umva cyakimara. Ndahirire ko Toka. sumbunda Paka. gapapa. Nyana y'imbwa ngo ngweke? Ndahiriye ko nanjye igihe mama azaba ari kungira inama tazarenga ku icumu. Nta soni, ngo ngweke? Iki nakitwinka mu rushi. Wowe urushigo n'ubwa urwinga n'ibiri. Ngo mfate he? Guco. Ehe. Ugiye nawe ugiye gusubiramo amagambo ko igihe mama azaba ari kungira inama utazarenga ku icumu, kubera ubwo uri kugira umukazana wawe inama, reka na nyina agira umwana we inama kugira ibintu bigende neza. Nuco papa ko. Njyewe Weho. Ngurahirire. Undahirire. Ngo nyoko aje kugira inama, urukumva byashoboka sha? Kurwana nakurahiza iyo binikaga. Oya papa, none se wa Mvebere wagwana, nta soni. Nanjye noneho. Urukundo byashoboka. Nanjye papa, noneho utagira ngo undusha imbaraga, utagira cyangwa undusha imbaraga papa. Ndaye guhera ino saha ntukazasubira ku muryango wanjye, ningusanga tuzafatana. Kwanza nanjye guhera ino saha mama azangira inama. Ngwino hano, ngwino hano. Tena njyewe nagara amakara gawe nda nubwo ndayashiramo n'umuriro. Ngwino nguhinga, ngwino nguhinga, ngwino nguhinga. Yonga yumvaga buri munsi, yonga yumvaga buri munsi. Njyewe nayo yawe nda nubwo nzanayishiramo n'umuriro inga za buri munsi mama kaburi kari. Ngwino nguhinde inka. Ukwezi ndigushize bari kunywa. Ngwino nguhinge kunywa. Ariko numye Ngwino nguhinge natase. umuvandi wawe sha. Ndakora abana magufa kuri kwibyubuye sawa. Ngwino nguhinge kuyu n'umuvandi wawe, ngwino nguhinge kuyu. Ngizo gasumbaga nta nubwo nzituraga. Uruvana. Ngo ibyo ni ibiki? Barimo nta byashoboka kandi guhamagara abagabo pe bagufasha. Mwabagabo. Inura hetse nyirarume. Byakomeye. Inura hetse nyirarume. Umwana yisumbuje kuri umva buraguca. Cyasaga byabisaze. Umva guca nyina ameze ngo wa akaguru n'akandi kameze ngo wa umwana ngo wa. Inura hetse nyirarume umwana ari icupa cyane. Wa mugabo we ntabara. Ntabara pe. Ubura guca umwana wanjye, guca umwana wanjye. Sanze yashinze umusaza ku muryango wanjye. Aka gasaza ni byabisaze byo mu karitsiye ubundi. Umwana ari kumwumviriza. Niko yatabara yoyo. Ari kumwumviriza. Uraduhikira icyo mufata. Icyo murashaka cyose. Ubu se ko umwana wawe Uzahogorora. Uzahogorora. Ariko yaba ari ibyo. Muze. Ejo mudazahogorora. Muze tugende. Ejo mudazahogorora. Ejo mudazahogorora. Mugende gahoro batatwumva. Birayomba. Uzama kugwagwa. Birayomba. Mufate, mufate. Mufate, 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 mubasore, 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 mubasore. Sinakubwiye, sinakubwiye ko byabaye. Ngaradufasha. Ngaho urusazane murumbarize ibibazo byabaye. Ngaho ngaradufasha. Murumbarize, Ureba ino uwo mwana uri ku buriri bwa nyina. Ngo musambane ari umusambane, Usambaniye ngo iki kwanza icumu kwa duhuruje. Kwa duhuruje mu icumu ngo ari kumunyinyira ngo ari kupedara igare. Ntabivuge. Icumu bishushanya iki? Ijyahora gashinze iwanjye naryo narivuge. Ararishingaga. Namwica. Oya ntiwice se. Oya ntiwice. Mufate, afate, atamwica. Nawe ntabwo aducika. Kazana wawe ni ikiki? Bisobanuye Bisobanuye iki? Umwana wanjye arambwiye ngo abari kumugira inama nasobanurire. Uyu mwana buri uramukunda. None ari kuraza nyina hehe? Twatubwiye ngo ari kumuraza ngo inturu yahetse nyirarume. Ni hehe? Haguruka. Mwebwe banguri kuri nyamakudari ko tutabibonye. Je mwa bagabo mwe rero tubwije kino gisaza ni igikona cyarapfuye gihagaze nubwo cyambyaye ndabuhe mushobore mu gice wanje nikikazongera kugera iwanje nacyo gisiga. Muze none Araduhuruje se tumureke kugira ute? Sobanura. Kumugira inama. Buri munsi imeze utyo None umwana wanjye none sanze yashinze icumbi ku muryango w'uwanjye. Ibyo kwa mukazana nawe bisobanuye iki? Dushingaga. Kugira ngo uhuruze abantu utaraguhururije. Murabizi mwe muretse urutwanzure nk'abantu b'abagabo fata ubiye dufite umukazana ye mubye. Washatse nabi gasambane n'abakwanga. Washatse nabi weho wabyawe ni radiyo itagira amapire y'igikama. Weho genda usubirane umugore wawe nawe iki gisasa cyawe ugishaka iyo kija. Weho ushobora kubona icyo kwa mukazana wawe nk'abantu b'abagabo. Nzagikura me. Tuzakwica. Nagira kubona icumu kwa mukazana wawe ni urupfu. Igihano ni urupfu. Mukiraga amezi ciruka turabona bakinana bisho. Ciruka turabona bakinana bishoboka. Ngahiruka. Wagira ko ni kinani. Kigenda kituvira mu rugo. Kandi akababara. Kaza nyana yemba. Sinkwaka kugukoraho. Sumdanze. Kutokomeza ani abakubega zakatarauzetse. Akora kubana ngo gukora. Dusubone ko atari kumba zanga. Wowe utangiye kwanga. Ora hano. Muze ko umukaza hano ibyo ni ibiki. Nawe maze ngo ibyo ni ibiki. Yesu. Umuhungu wanjye guca. Ngo bura byacyasanze uri kumfata gute ubwo byabute. Uyagenda kwangira nimbwa yanje ntago yakuruma. Ira nimbwa yanje nto yakuruma. Guhera uzuru kwanga kishe uvuga ngo none muze byo urukunzana mo nibiki ubwo. Araga artiste babiri. Tena baragaragara muri cinema muri filime murimo. Nari kuvuga byashaje nge. Buragucura yanyiciye. Bosa. That is Bere kugomya kujyaho wanjijiwe.